Mu kwezi kwahariwe ibikorwa bya polisi ku isuku n'isukura no kurwanya igwingira ry'abana, ubuyobozi bw'umurenge wa Nyamabuye mu karere ka Muhanga buhereye ku rubyiruko busaba buri wese kwita ku isuku kuko ari isoko y'ubuzima. Ni muri urwo rwego urubyiruko rwo mu bigo by'amashuri byo muri uyu murenge rwakoze urugendo rwo kuzenguruka umujyi wa Muhanga igice cy'umurenge wa Nyamabuye rugamije gukangurira buri muntu kugira isuku. Mu bigo by'amashuri bitandukanye ni hamwe muhagaragara isuku gusa ikaba itaragerwaho ku kigero cy'ijana ku ijana, bituma ibigo by'amashuri nabyo bikorerwamo ubukangurambaga bw'isuku nk'uko Jean Claude Nshimiyimana umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamabuye abivuga. Ntago bari bagira isuku yuzuye ijana ku ijana, nabo hari ibyo babura, ari nayo mpamvu buno bukangurambaga hamwe muho turimo kubukorera no mu mashuri harimo kugira ngo nutwo tubura. Uko iyo ugeze mu kigo cy'amashuri usanga ibipapuro binyanyagiye ahantu henshi hatandukanye, kandi ibyo ngibyo nabyo ni umwanda, ndetse rimwe na rimwe hari n'abo ushobora kubona kuko batari bagira ya suku yuzuye, yaba ku myambaro yaba ku mubiri. Niyo mpamvu rero nabo bari mu bagenewe buriya butumwa cyangwa se ubwo bukangurambaga, ndetse hakiyongeraho n'ikigendanye no kurwanya igwingira ndetse n'imirire mibi mu bana. Mu biteza indwara zituruka ku mwanda harimo no gutizanya imyenda y'imbere bikunda gukorwa n'abanyeshuri biga baba mu bigo. Mu rwego rwo guharanira isuku, Ineza Mireye umunyeshuri wiga ba mu kigo na Uwingabire Godanse wiga ataha iwabo bavuga ko hari amasomo bakuye muri ubu bukangurambaga azabafasha mu kunoza isuku no kubikangurira abandi. Ikintu kimwe nababwira, nta muntu uva iwabo cyane cyane gutya nk'abana ba muri Tanzania adafite ibikoresho by'imbere, ikintu nababwira ni kimwe, bita ku bikoresho byabo. Nta mpamvu numva byatuma nyine batizanya imyenda, ahubwo niba ishize ntabwo buri wese numva afite ababyeyi cyangwa se abamurera, ntabwo wabura amafaranga make yo kugira ngo ugure ibindi niba wabibuze kuko hari ukuntu mwenteye na bibana. Ariko nyine ikintu nababwira kimwe, kubigirira isuku kandi bakanabyita bakumva ko ari ibyabo. Isomo nkuyemo ni uko menye kugira isuku, nkamenya ko no kugira ababyeyi banjye bakagira isuku, tukagira n'ubutara bwo kwanikaho nk'uko wabikubwiye, byose tukabigiraho isuku. Ni byiza n'abatabizi tugomba kubibagiraho na bo bakabimenya, tukabagira n'inama yo kubikora kugira ngo na bo babimenye. Kuko urubyiruko ari ababwirwa bakumva banatumwa bagatumika, umuyobozi w'akarere ka Muhanga wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Bwana Mugabo Gilbert nibyo aheraho avuga ko ariyo mpamvu bakoze ubu bukangurambaga ku rubyiruko kugira ngo runatange ubutumwa mu bagize imiryango rubamo. Nibo bagenda bamaji mu nzira bagata amacupa mu muhanda, nibo barya amabiswi bagata mu muhanda ari amashashi ya biswi. Ibyo byose ubwo babihereyeho hanyuma bakamenya aho babijyana, twashyizemo ututebo bamenamo imyanda cyangwa se pubele mu rurimi rw'ikizungu, ahantu henshi ku muhanda iyo nze metero ijana ubona pubele, kugira ngo niba yanyweye amazi niba yanyweye ji agende agacupa agashyiramo pubele. Hari kampani y'isuku hano mu mujyi igendeka igira isaha ikahaca imyanda ikayikuramo ikajya kuyishyira ahabugenewe. Abo tubahereyeho ko iyo myanda bagende bata mu muhanda ubwabo, ariko kandi tukabatuma no mu miryango yabo kuko nubwo ari abanyeshuri bagira aho imiryango babamo kuyibatumaho. Ababa mu kigo nabo buriya mu bigo byabo, mu madorotwari yabo, imyenda yabo, ibyo aho bagenda aho barira, nabo haba bakwiye kugira iyo suku ku buryo aho umukozi ushinzwe isuku atageze nabo bagomba kugira uruhare bagakora. Kandi ni no gutozwa gukora ku rundi ruhande kuko umwana muto, umwana w'urubyiruko nubwo yaba afite umukozi umukora byose, ariko nawe hari ibyo agomba kwikorera kugira ngo amenyere n'ibyo ariko noneho tunashyira mu bukangurambaga bwacu tubihuza n'isuku, kuko imirimo tubasaba hanini ni iyerekeye n'isuku, yaba ku mubiri wabo, aho baryama, aho bakorera, kugira ngo habe hasukuye bagire umubiri mwiza. Mu kurwanya igwingira ry'abana muri uyu murenge wa Nyamabuye hakozwe ibikorwa bitandukanye birimo kubaka uturima tw'igikoni no gushishikariza ababyeyi kujyana abana mu irerero. Mu ntara y'Amajyepfo ukwezi kwahariwe isuku n'isukura no kurwanya igwingira ry'abana kukaba kwaratangiye ku wa 15 Gushyingo 2022, kukazasozwa ku wa 18 Ukuboza 2022. Emmanuel Nsabimana mu karere ka Muhanga.